Zamuka, manuka, zamuka, manuka, zamuka. Bose wakumvishije ako kantu. Gukamabara meza, icyampa ngo kaze nkagira inshuti nakigisha kubara, gusoma no kwandika nk'uko mwarimu yabitwigisha. Aka kantu ni kataba ka mbere mu ishuri uzangaye. Utarasara wakoraga iki? Njyewe? Eh. Njye ntabwo nasaze, mabuja. Ahubwo njye nasara umuntu ufite umutwe ungana gutya nkasara? Reka, ntabwo nasara. Utarasara wakoraga Reka nkaririmbire n'indi ndirimbo. Eh. Urabeho nyamibwa ike. Yabwiye ntabwo mu ishuri bayiga rwose. Uko byatangiye. Yesu babe, uri hano si ukubera iki wazindutse? Uzi ko nje ndakubura, eba ndagushaka ndakubona, ese kuki wazindutse? Chérie, nta yindi mpamvu, ni uko nabonye akazi. Nta nubwo watuhuje. Ubwo urabyutse urambura. Mbese utese? Umeze neza. Sika nibwo mbyutse ko nkubuze. Chérie, ka kazi rero twasengeraga, ubu ngubu byagenze neza. Byaciyemo neza? Byaciyemo, ubu ngubu ngiye mu kazi, niyo mpamvu nazize. Ubundi subizi ko izi saha tuba tukiganira. Sha, ikintu kimbabaje ni uburyo mbyutse nkakubura. Ariko none se ko wicaye hano muri salo, wari ugiye kugenda utaransezeye? Nandi kunywa amazi. Eh. Njye ahita ngenda, ntabwo nashatse ko Nta no kumbaza nuko umwana yaramutse mu nda. Ahubwo se bimeze bite? Okay, reka noneho reka mpamagare wa mukobwa azane icyayi, sibyo? Oya chérie, icyayi ntatinda. Oya, reka mubwire akuzanire. Chérie, ntabwo natuma ugenda nta kintu unyweye, sibyo? Akimubwira ubu se cyaba cyayi ko Iyi nzi ko kirahari. nazindutse. Ndabizi, ubu kirahari, uriya mukobwa arazinduka. Muhamagare ntari. Mahoro, akira mubwire. Umeze gute? Oh, wazanye, wateguye icyayi hano ku meza? Icyayi nanjye kugiteka, gaze yarangiye. Arumva. Ibaze. Ntabwo aragiteka. Kubera icyo utarambwiye ko gaze iri bushire? Aha nagiye kubikubwira nyine ndabyibagirwa. Ubizi neza ko umugabo wanjye ari bugende mu gitondo, urumva ari bugende nta cyayi yanyweye? Nanjye kugiteka gaze iranshiramo. None kubera iki nyine ano masaha aba ageze, ubizi neza umugabo wanjye ari bugende mu gitondo, izi saha zikagenda utarategura icyayi? Nyine ntabwo nari mbizi, ntabwo nari nzi ko ntabwo yari asanzwe azinduka gutya. Ntabwo arasanzwe azinduka gutya. Ubundi se ushinzwe kumenya uburyo ari buzinduke? Ugomba gukora akazi kawe, wamara gukora akazi kawe ukamenya ko ugomba gutegura icyayi. Ntabwo ari ngombwa ngo wowe umenye amasaha yanjye umugabo wanjye ari bugendere mu kazi. Byanciyeho nyine, ariko ntabwo nawe yazindutse cyane uyu munsi. Ariko se biti ufite ikihe kibazo? Kuzinduka birakurebaho iki? Eh? Ugomba kubyuka ugategura icyayi, chérie. Mu inkweto ngenda. Oya chérie, ntabwo. Gukererwa. Reka nkubwire, ubwo urumva nimba gaze yashize, umukobwa ntabwo aba yabivuze. Uyu mukobwa nawe amaze kunanira, sinzi ukuntu asigaye ameze. Ahubwo hari utuntu nari ndimo hano mu gikari natari nasoza. Mbere y'uko ugira ibindi bintu ukora, hanagurira inkweto umugabo wanjye uzizane. Oya, zizana uko ziri, zizana uko ziri ni Hanagura inkweto uzizane. Biratinda. Uzizane. Chérie, biratinda. Oya, chérie, kandi babe. kwihuta. Reka bahanagure inkweto bazizane. Zizana uko nguko zimeze. Ntabwo nziza. Vuba vuba, umunota umwe. Vuba Wazizanye vuba uko ariko. zimeze nka kera. Kandi ntukirirwe unesha umutwe, turumvikana? Nabikubwiraga, ntabwo kiracya. Sha babe, uriya mukobwa amaze kunanira. Ihangane, inkweto muzimu uko zimeze, kuko Oya. bampaye isaha ya saa moya kuba ngeze ubu. None se gukomeza dore gutinda mbese urabona ahangaha. tumaze kubasangaye, ko urabona ko aribwo bugicakane nawe wari unsize, basi ugiye no kugenda nagusezera. Chérie, ndagaruka vuba, subizi ko aka kazi tumaze igihe Reka tugasengera. bakuzanira inkweto. Imana ishimwe ubwo wanasinye kotara, Imana ijya ivuga ibintu nyine igahita Nyine ibikora. Irabikora, ahubwo wakaba uri kumbwira ati: "Chérie, wikererwa." Sha baby, n'ubundi byose ni Wikererwa, kimwe. ihute. Numvaga ngukeneye ngo tunaganire n'uburyo nzajya kwa muganga kubyara, ariko nyine urumva Turaza ko uri kubiganiraho, nta kibazo. Okay. Nta kibazo. Abakuzanira inkweto. Mahoro, wabangutse koko mwigendera, reka njye kuzireba. Chérie, wigenda, reka nze njye kujye kuzizana. Uransanga mpagaze hano hantu. Azagira icyana cyongera gukinira hano, biza bikubita baro byanduza igipangu cya bose, nzabyica. Zagira urwara rugaruka gukinira hano, biza bikubita igipangu. Sha, muzongere, muzongere. Sha, nuko mumbonye mukiruka, muzongere noneho. Urumva akaritasi. Bite makuru? Waje hanze? Kota akazuba. Akora nabyo. Buriya nari ndi gutongana n'ibyana byari biri hariya hanze. Oya, hari abantu bari hano. Noneho hari ibyana bikunda kuza gukinira hariya mu muhanda, bikaza bigatera umupira hariya, bikawutera, bikanduza hariya. Uzi uburyo dusimbukana? Ndabigurukana, nkabigurukana. Ahubwo bizongere bihagaruke sha. Ujye ubirinda. Nzajya mbirinda. Mabuja. Sha, mabuja, rwose, buriya reka nkubwire, sibyo? Buriya mabuja, buriya rero reka nkubwire. Urabona hano hantu mutuye ahantu heza, hari view nziza, mbega nyine. Ese ko ufite ibintu byinshi bite? Eh? Ibintu byinshi. Eh. Buriya rega impamvu burangiye, nize sikolojiye. Sikolojiye urayizi nyine. Njyewe ubundi Wize sikoloji. Psychology? Psychology. Eh, okay. Urumva buriya nyine muritegereza, ariko banza databuja yitegereje, kuko yitegereje yashatse umudamu mwiza, yitegereje inzu nziza, yitegereje ahantu yaguze hari akayaga. Ibyo ngibyo bibirwa n'iki ko ari byiza? Buriya n'amaso araguha. Oya, ariko ntabwo ari ngombwa ngo ubimenye. Nyine databuja, ariko se buriya mabuja, databuja ubundi burajya kuganiriza akagira nk'akana utwite. Ariko ako kana reka njye nkite izina, mbwira njye nkite izina. Ushaka kukita nde? Eh? Buriya se sinamwita nka Rufonsi? Rufonsi? Ih, Yaba ari Rufonsi. umukobwa tukamwita Rufonsine. Ntabwo ayo mazina hano ntabwo twayita abana hano turi i Kigali. Bamwita ngo iki? Hano turi i Kigali, ntabwo nyine ntabwo ari ngombwa ngo ubimenye. Umugabo wanjye niwe uzambwira. Eh, okay. Ubwo rero nyine njyewe namwita izina, urumva njyewe nyine nanjye nzavuga ati njyewe nise umuntu izina, ariko ubundi se ubundi ajya aririmbira akana rwose. Ushaka kuririmba? Njyewe uranze azi kuririmba. Ase ubwo bosi wawe wagusanze hano uri kumwe n'umugore we? Muzo kuba namuha keya, kubera ko we ahora mu kazi. Yego. Ntajya anabasha no kugukanda n'amaguru. Kandi umugore utwite bamukanda amaguru, sibyo? Umugore utwite bamukanda amaguru akagenda nyine akagororoka. Si wumva w'amaguru iyo umuntu ayakanda atari byiza? Ndumva ari byiza. Si byiza. Noneho akagororoka ku buryo n'akana nyine kazavuka kazi gukandagira neza. Ariko se kubera iki umugabo wanjye ubwo asanze uri gukora ibyo bintu? Oya, nta kintu yangira. Bosi se turi inshuti? Ese wabonye bosi tutari inshuti? Eh? Wabona mu kanya ashaka gusanga ibyo bintu. Oya, humura, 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 humura. Njye bosi turi inshuti, ahubwo n'akana umbwire tujye tukareba. Nese hari ubwo ajya agaha umwanya agakaririmba? Akana bataririmbiye ntagakura katazi sikanaba n'umuhanzi. Eh? Ngo karirimbire, ririmbira akana. Akana, indirimbo z'akana tukaririmbira. Ntabwo ngukorera kunda. Bose bwambonye nkoze kunda ahita yiraba ivu umuntu. Mbega akanyugunyugu k'amabara meza, icyama ngo kaze nkagira inshuti, nakigisha kubara, gusoma no kwandika nk'uko mwarimu yabitwigisha. Aka kana ni kataba ka mbere mu ishuri uzagaye. Utarasara wakoraga iki? Njyewe? Eh. Njye ntabwo nasaze mabuja, ahubwo njye nasara. Umuntu ufite umutwe ungana gutya nkasara? Reka, ntabwo nasara. Utarasara wakoraga Reka nkaririmbire n'indi ndirimbo. Eh. Urabeho nyamibwa ike. Yabwiye ntabwo mu ishuri bayiga rwose. Urabeho nyamibwa ikeye we, uwo mwiza uduteye irungu. Oya, iyo ndirimbo wapi mabuja. Wenda reka ndirimbe iyindi. Mbega nyamanza keza, ko mbona wishimye, niki cyabiguteye ngo natwe tugufashe? Erega niko nkora nk'abanyeshuri mwe, iyo mbona mukina numva nabakinamo. Ujye uza twikinire, ntabwo bibujijwe, wenda wazanyigisha. Kuguruka nkawe kuguru. Utarasara wakoraga iki? Natoraguraga wenda nk'amashashi abiri, atatu. Uri Ariko ntabwo kuririmbira nigeze umwana nsaba. wawe wateye inda wowe. Si uwa bose, mbese mwabuje kuguha keya, nkaha ikibondo keya. Reka njye nkunda ibibondo, njye nkunda Urabizi ibibondo. neza se? Ni ukuri kw'Imana, nkunda ibibondo, ndagatwika Bibiliya y'Imana, nkunda ibibondo. Noneho nk'iki kibondo mba numva Jya uvuga ntacyishimiye. amagambo make, jya uvuga amagambo make, ujye umenya ko ndi nyokoboje. Turumvikana? Jya uvuga amagambo make, unyubahe. Gusa mabuja, Umenya ko ndi nyokoboje. Si warushye guca inzara? Reka wicaye nabi. Ega mahanga ubundi wazanye ntiwazicika, turebe waziciye zose ra. Bite byawe? Hmm? Jya umenya ko ndi mabuja. Eh? Jya umenya ko ndi mabuja. Ni ndanabikuba. Ngaho genda, genda, gira vuba vuba. Ngende. Ntukansuzugure, ngaho genda. Reka niwo mwanya mba mbonye imodoka. Bosi agiye kuza, nagusanga ahora avuga ko ucaye ukuri. Eh, reka. Gira vuba vuba. Eh, reka nsubirayo. Gira vuba vuba, iruka, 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 genda, genda, genda ujye gukora. Mabuja, Imana ikurinde. Yego. Imana ikurindane n'iki Yego. kibondo uyu mwana ni umubyara. Agenda. Mabuja, ni ukuri kw'Imana, njyewe uyu mwana nzamujya muterura, nzajya muheka. Koze. Eh? Utarasara akoraga iki? Genda, irukanka. Mabuja, nzajya muterana namuheke. Wowe bye mabuja, bye, nsezeraho n'uwo mwana, bye kibondo. Abakozi b'ino minsi kabisa. Ah, boss, boss, uri muri siporo? Mbese bite? Boss, mufashe. Nawe zitugeze ko. Eh, nanjye ndazikora boss, nanjye siporo. Uzamuye ariko. Boss, nanjye nziga nzi gukora siporo. Ubu se wankoresha? Eh, jewe. Wankoresha? Jewe buranize no gukora siporo muri ntunga. Jewe Ubu nakwigisha wankoresha gukora siporo, boss. Wankoresha? Eh, Twagiye. maze nkuremo sha zino munsi ziri kubyica. Okay. Eh, tugende boss, kora kano kano. Gutya boss. Nutanshyushya ndakwiruka. Eh, boss, ndagushyushya njyewe. Twagera pompage eshatu. Eshatu. Eh, umuntu ahera kuri dukeya. Yateraga 200. Eh, umuntu ahera kuri duke. 200. Uteza ingahe? Ntutere nyinshi, haguruka. Eshatu zawe. Haguruka boss. Yaraga ndi umwarimu mwiza. Ongera usubireyo boss. Ongera usubireyo utere izindi eshatu. Yaraga ndi umwarimu. Rimwe, kabiri, gatatu. Ehe, haguruka. Boss, ongera usubireyo. Ongera usubireyo. Eh, ndashaka kukugorora ukaba fit. Fit. Eh, subirayo. Rimwe, kabiri, gatatu, gumayo. Manuka. Zamuka. Manuka. Zamuka. Manuka. Ehe, zamuka. Ehe. Boss, urumva birimo? Ubanza ufate akaya. Haguruka ufate akaya. Wakumvishe? Eh, banza ufate akayaga. Urumva bimeze bite? Ibintu uri kunkoresha nawe urabikora. Jewe rega njyewe buriya ndabikora cyane. Uzi noneho iyo nariye ibirayi kugira ngo binciremo se, cyangwa mwamaye n'ibishyimbo, ukuntu binciramo siko mbigenza. Boss, noneho subira Niba wari hasi. ufite. Subira hasi. Njyewe mfite byinshi cyane. Boss, ngiye kukwicaraho, uzajya umanura wongere unzamure. Sibyo? Urabona nakuzamura. Uranzamura na ese boss, surije? Okay, gera. Tugende. Manuka. Zamuka. Manuka. Zamuka. Manuka.